kandi tubifurize ibihe byiza cyo tubakunze ba BTN TV nkuko mumaze kubimenyera buri wa kabiri kuva ku isaha 10:30 kugera ku isaha ya 11:30 tuba turi mu kiganiro byifashe bite muratwihanganira gato ku minota mike dutinzeho turimo tubategura byinshi bitandukanye nkuko maze kubimenyera tuganira ku ngingo nyinshi zitandukanye uyu munsi turaganira ku mutekano w'igihugu ngira ngo muranadukurikiye mwahise mubyibwira ni nayo mpamvu ntatinze cyane mu makoni cyangwa se natindiganije kugira ngo ducunguze uburyo umwete tunasangira ibitekerezo namwe tuza kubaha umwanya nagira ngo maze nakire umutumirwa turi kumwe no muri studio atangire abibwira hanyuma tuhite dukomeza ikiganiro afande tubayikaze muri studio za BTN TV murakoze cyane nitwa Sia Yipimarigoreti umutesi kaba ndi umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali murakoze cyane mwabibonye ko umutumirwa yamaze kugera hano ni CIP cyangwa Chief Inspector of Police Marigore Tumitesi n'umuvugizi wa polisi y'igihugu mu mujyi wa Kigali nkuko maze kubabwira tujye kuganira ku bijyanye n'umutekano by'umwihariko mu mujyi wa Kigali muri iyi minsi u Rwanda navuga ko turi mu bibazo bikomeye ni ibibazo bitoroshye aho icyorezo cya coronavirus kimaze gufata intera navuga igenda izamuka Uyu munsi kuva mu ijuru w'amakuru yatanzwe na Minisiteri y'Ubuzima cyangwa se ifite ubuzima mu nshingano igaragaza ko abandi 17 bari bagaragayeho icyorezo cya coronavirus ni ukuvuga ko muri 19 twari dufite tugeze mu bari abantu 36 ni ingamba nyinshi zafashwe hari ingamba ndetse n'amabwiriza ajya asohoka hari yatanzwe na Minisiteri ifite ubuzima mu nshingano hari n'amabwiriza atanzwe na nyakwa Minisitiri w'Intebe ku mpera mu cyumweru twasoje ejo bundi hari muri weekend ndetse izi ngamba bamwe bavuga ko zikakaye ariko niko bimeze muri izi ngamba harimo ko abantu batagomba gukora ingendo za hato na hato ingendo zitemewe abantu ko bagomba gukora mu buryo no kuvuga bimire gukora wenda n'umuvugizi araza kubigara ko nk'ingamba nabo polisi bafashe ariko kuzafashwe na guverinoma y'u Rwanda nuko amasoko yafunzwe ariko agasigara akora gusa abacuruza ibiribwa ingendo zirahagarara cyangwa se zirahagarikwa abantu bagomba kuguma mu ngo no gukora mu ngo zabo ari abakozi baritarani n'abayikorera uretse ibyiciro bimwe na bimwe birumvikana harimo abavuzi cyangwa se abanyabuzima abakora muri serivisi y'ubuvuzi harimo ingabo birumvikana polisi n'abandi mu kazi ka buri munsi kadashobora guhagarara muri ibi byose rero bigenda bigaragara ko hari abantu barimo bagenda mu nzira reka tubanze tubaze umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali mutubwire umutekano wifashe gute muri iyi minsi muri rusange umutekano rwose wifashe neza ndetse n'ingamba zo gukomeza kuwubungabunga muri iki gihe mu gihugu cyacu ari icyorezo cya coronavirus azo zarafashwe ariko zarafashwe no kuvuga ngo uko byifashe hari abantu bamwe twose tuganira wagana n'abantu bakakubwira ngo ariko ngo urabona ngo police mu muhanda ngo barimo baraturenganya baraduhohotera ugasanga ingendo zimwe na zimwe nashishoze ugasanga ntizemewe kubijyanye tubanje mu muhanda niho abantu barimo bagenda bakora za ngendo zimwe na zimwe zitemewe mu mabwiriza uko biteganywa mbere yuko tuza no kureba amabwiriza yanyu uko murasanga bimeze gute ubu ngubu ubyo kuri amabwiriza yatanzwe ngira ngo murayazi ko abantu bagomba guhaba mu rugo kureka ingendo zitari ngombwa niba mwagiye muhura n'abantu haramo gukora ingendo zitari ngombwa rero ni ingamba zafashe kugira ngo turwanye kiriya cyorezo kugira ngo kiye gukomeza kwirakwizwa ahantu hose rero izo ngamba zafashe nizo zizafasha buri wese no mbese no gufashanya kugira ngo buri wese yumve ko aribye dufatanye kugira ngo turwanye kiriya cyorezo rero kubabuza kugenda ntabwo ari ikindi bagomba kumvira amabwiriza bakayobereza kuko ni ibifasha twese kugira ngo twekomeza gukwirakwiza kira cyorezo ngo kuko byifashe ubwo bakomeza gukora ingendo zato nato zitemewe nyaboneka mugume mu ngo zanyu niko amabwiriza biteganya kandi tugomba guharanira ko tugira ubuzima buzima hanyuma tugabibona gushaka imibereho ntabwo wajya kwiyahura cyangwa se icyo navuga nko kwiroha mbere yuko mumaze kutubwira kumutekano umeze neza nibyo afadereka tubanze turebe ku butumwa mwanageneye abanyarwanda n'abaturarwanda muri rusange hanyuma mu kanya gato turaza tugaruka n'ubutumwa mwateguye twe noneho twifuje kubuza n'amashusho agaragaza polisi mu muhanda nubwo bamwe dukurikiye muza kubona ngo gira amahoro ariko ntabwo wemereye kugenda nyine mu buryo butemewe ariko n'ubutumwa murabwumva mu ijwi
risobanutse rya polisi y'igihugu reka nsabe Irene uri kubanga bw'ibyuma amfasha nyuma dukurikirana ubwo butumwa tugaruke mu kanya gato cyane mu rwego rwo kubahiriza ingamba zafashwe na leta zo kurwanya ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus Polisi y'u Rwanda iramenyesha abaturarwanda ko ibi bikurikira bihagariswe mu gihe cy'ibyumweru bibiri gishobora kongerwa ingendo zitari ngombwa no gusohoka mu rugo nta mpamvu zihutirwa birabujijwe imipaka yose irafunzwe ingendo hagati y'imijyi n'uturere tw'igihugu ntabwo zemewe amasoko n'amaduka birafunzwe kereka abacuruza ibiribwa ibikoresho by'isuku farumasi essence na mazutu n'ibindi bikoresho by'ibanze moto ntabwo zemerewe gutwara abagenzi utubari twose turafunzwe Serivisi zitangwa na polisi zirimo zirebana n'impushya zo gutwara ibinyabiziga no gusuzumisha ubuziranenge bw'ibinyabiziga zirahagaritswe. Kwirinda no kurinda abandi ni inshingano ya buri wese. Kutubahiriza amabwiriza yashyizweho mu rwego rwo gukumira ikwirakwizwa ry'iki cyorezo bihanwa n'amategeko. Ubu butumwa n'ubwa polisi y'u Rwanda. Okay, n'ubu butumwa rero maze kubwumva police mwatanze ubutumwa. Ubu butumwa uko mwabutanze murasanga abantu bari kubukurikiza, bari kubwubahiriza cyangwa barimo baranyuzamo ugasanga ahubwo bamwe barigira abantu ibindebe. Ntago barimo bamwe barabikurikiza, abenshi barimo kubukurikiza n'abandi bake babandi bafite imyumvire igoranye bigira abantu ibindebe. Ariko kandi bamenye ko bidahanirwa iyo udashaka gukurikiza amabwiriza yashyizweho na leta no kwigomeka. Birahanwa rero abimenye ukaba ngabo bose badashaka kubikurikiza bazafatirwa ibyemezo bakabihanirwa. Kuba dukurikiye turaza gusangira namwe ibitekerezo ikibazo cyose kubijyanye n'umutekano muri iyi minsi ndetse n'ikindi kijyanye n'izi gahunda turimo zo guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali uyu ni umuvugizi uyu ni umwanya wo kugira ngo ugire icyo umubaza ubutumwa bwanyu mu bwereze kuri nimero mubona kuri screen zanyu cyangwa se kuri televiziyo zanyu mwe mudukurikiye ni 07/784/2020 aha ubutumwa mwohereza turaza kugenda tubusoma ni nayo telefone kandi tuza kugenda tubakiraho dusangira ibitekerezo namwe reka mu kanya gato ndashaka kuza no kubaza ikibazo kimwe hari ingendo nubwo zirimo zikorwa ku babyemerewe ariko hari abandi munabikomojeho bigira ntibindeba nagira ngo mu kanya gato kubanga bw'ibyuma bari buze kudufasha tuze kugenda tureba na bamwe barimo bacinzira navuga zibusamo izapanya no kuvuga ngo niba kuva mu karere kamujya mu kandi bitemewe hari abantu bamwe bari kugaragara bashaka ngo kwitahira iwabo kuri abo mwababwira iki kugira ngo tuze tunabereke kamwe mu ka video maze kubona mu kanyu ko bamwe barimo bagenda niba amabwiriza yashyizweho abakavuga yuko nta muntu ugomba kuva mu kajya mu kandi cyangwa se kujya mu bamujya mu wundi abo ngabo bakabaca inzira z'ubusamo urumva ko bigometse bigometse kuri leta bakwiye kubihanirwa rero abo ngabo bazagongana n'itegeko rero niba rwose ntagaruka wabuza kugenda si ikintu kugira ngo nibyo twa ingamba zafashe kugira ngo ikwirakwizwa rya coronavirus iri gabanuke rye gukomeza gukwirakwizwa abadukurikiye bagomba guranduke burundu abadukurikiye baziko bagomba kuguma mu ngo zabo bo twizera ko ari nabenshi cyane benshi ubutumwa batangiye kubwoereza ndetse n'abandi batangiye kuduhamagara hari amakuru namenyekare naho zenganira n'umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Nyarugenge tubwira ko hari n'inkuru abadukurikiye cyangwa se bakuzwa bitini baza no gukurikira mu makuru yacu nimugoroba mu karere ka Nyarugenge muri njyo nyakabanda hari umunyerundo wakomeretse yakomeretswe n'umuturage wari mugenda agiye kumubaza kuri mugenda gukora ingendo zite mewe bimeze gute aramukubita arangije ajyanwe no kuri police ajyanwe mu buyobozi agomba kugira ngo barizwe cyangwa icyabimuteye nabwo aho yaracumbikishijwe gato amenidirishya ryahorongera riruka afatwa bwa kabiri kuri abo bantu bashaka kubangamira cyangwa se gutaza zimwe mu nzego zinashinzwe umutekano mwabivugaho iki ibyo nibyo amaze kuvuga urumva ageze kuba yigometse kuri leta atubahiriza amabwiriza cyo no kwigomeka ageze kuba anarwanye cyo ni cyaha kindi no kumena ibintu aho yarari ibyo ni byaha bitatu rero urumva azabihanirwa n'abandi bose bumve yuko kutubahiriza amabwiriza cyangwa se kwigomeka ku nzego z'umutekano gushaka kuzirwanya byose ari ibyaha bihanwa n'amategeko abantu rero nibatuze bakurikize iby'inzego z'umutekano zibabwira ubahirize amabwiriza yashyizweho na leta kugira ngo tubashe kubungabunga umutekano kuko
uramutse ugize ikibazo cyo kurwara umutekano ntabwo bafashe neza. Dufite utameze neza mu mubiri ntawe umutekano ufite. Twese rero dukeneye umutekano kuko muhete umutekano uhera ku muntu kubwe ku giti cye mbere yuko ujya ahandi. Twese rero dukeneye umutekano, turabashakira umutekano, leta yabashakira umutekano mwiza kugira ngo he kuba gukwirakwiza kiriya cyorezo abantu bagire babashe kubashe kukirandura burundu. Izo gamba zafashwe abantu none babyumve be kureba mu bundi buryo cyangwa se be kwigomeka bamwe na bamwe mugabo wundi batumva n'abasanzwe bafite imyumvire mibi. Okay, ubwo rumwe murumva mukora ibinyuranyije n'amategeko cyangwa se n'amabwiriza yashyizweho, murumva ko ingamba navuga zikarishye, ibihano ntabwo bijenjeka, nta nubwo biri buveho, ahubwo mugomba gukanirwa urubakwiriye. Icyo twabasaba no kubahiriza amabwiriza n'amategeko, ariko turushaho kwirinda iki cyorezo cya coronavirus gikomeje gufata intera kugira ngo tugikumire. Reka rero nsabe kubanga bw'ibyuma, hari imwe mu ishusho namaze kubona ikwirakwira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga yagaragazaga bamwe mu baturage barimo baranyura inzira z'ubusamo cyangwa se n'inzira zitagendwa. Ahubwo nkibaza n'uburyo kuri Nyabarongo icyambere n'ujya kwambuka rovuye muri Nyarugenge yerekeza mu kandi karere ka Kamonyi nini ntara n'uruvuye mu mujyi wa Kigali ryo mu ndi ntara, mu gihe bitemewe abantu rabonye bashobora kwishumuriza ingona niba zirimo, ariko nkeka ko nta naho zagiye. Kandi mugomba kugira inama bari abantu kubanga bw'ibyuma ni ishusho yakoreshejwe na telefone ndita bimeze neza, ariko irene mwadufasha kubanga bw'ibyuma tukareba uko byifashe n'abantu ko barimo bagenda ni hariya kuri Nyabarongo barimo bagenda mu mazi hariya abazi ikiraro cya Nyabarongo ni munsi yacyo. Ni ikibazo rero navuga kitoroshye nk'uko badukurikiye ndababibona abantu barimo baranyura muri murabona ukuntu bagenda hariya ni hafi ya Nyabarongo ngo ni kugira ngo bacike inzego z'umutekano. Ukibaza umuntu arinda kujya kunyura ziriya nzira kandi kari agace tuzi gakunda kubamo ingona, ukibaza rero icyo bagamije kikakuyobera. Ubwo abadukurikiye murebe namwe ibintu bamwe bari gukora, inzira bari kunyuramo, polisi nkabiriya murabivuga hiki? Ibi bintu bakora ni bibi cyane rwose kuko inzira bishoramo zibujijwe, amayira atari nyabagendwa bashobora guhoramo n'ibibazo bikomeye. Niba inzego z'umutekano zikweretse gahunda ikakubwira ati cha ahangaha wikora iki ngiki, ni impamvu z'umutekano wawe nta kindi. Rero nibumve ko inzego z'umutekano zibashaka kubungabunga umutekano wabo n'ubuzima bwabo. Hari ahantu barimo kunyura ni mu rufunzo, ashobora kurigita mu rufunzo, ashobora kuribwa n'ingona, ashobora kuribwa n'inzoka, n'icyo aricyo cyose ashobora kukibwa kuko ntago ari inzira nyabagendwa. Okay. Reka rero wumve ko ibyo umutekano inzego z'umutekano zibashakira ari ukugira ngo hashyirweho amabwiriza yashyizweho na leta kugira ngo tuyubahirize, kugira ngo dukumire ikibi cyose cyaza, dukumire ubwo buriyo iyo ndwara. Tujye gufata umwanya wo gusoma ubutumwa bwanyu ndetse no kugenda tubakira kuri telefone. Ubutumwa bumaze kuba bwinshi, telefone nazo tubwakire nyinshi. Ikibazo mushaka kubaza, imyitwarire tugomba kurushaho kunoza ndetse no gukorana neza n'inzego z'umutekano kuko niko tugomba cyambere gukorana nazo ndetse no kuzubaha. Hari ubutumwa bwa mbere umuntu asabaza ati mudutabare ahubwo bajura turabakizwa n'iki. Hari abantu bavuga abantu batangiye kuvuga ngo barareka kurara mu nzu birarira amazu, bararira amazu yabo kuko ngo barabona abajura batari bubakire. Iki kibazo cy'abajura nanjye nakomeje kugenda abantu basa nk'abatangiye kugira impungenge mbere bakavuga ngo abajura ngo umuntu aragenda hari uwakoraga ngo ku manywa gahe akaba ari bwabona ikimutunga bakagira impungenge cy'uko abajura ngo baza kuba benshi. Ntabwo bivuga ngo izo mpungenge uri bukore icyaha cy'ubujura nuko n'ubundi asanzwe afite iyo ngeso y'ubujura cyangwa se afite izo gahunda, ntabwo bavuga kubera ko ngo abantu batarimo kugenda ngo ngiye kwiba ngo ntibabuje iki ngiki ngo ndakora iki ngiki kujya. Nibumve ko icyaha cyo kwiba kandi iragira ngo baburire yuko kwiba ari n'icyagenwa n'amategeko, ariko kandi abantu ntibagire ubwoba, inzego z'umutekano ziri maso zirahari. Abantu rwose nababwira ko umutekano uhari wanyu urarinzwe, mwigire ubwoba, ntimukangwe n'abajura ari inzego z'umutekano amarondo, polisi, daso n'abandi bose barahari ndetse n'abaturage twese duhanahana amakuru. Rwose umutekano wanyu ndababwira ko urinzwe ijana ku ijana, ntimugire ubwoba bw'abajura, duhanahana amakuru, mutange amakuru kandi n'inzego zirahari zirabarinzi.
Okay, murumva rero ko muhumurijwe hanyuma izego ahubwo mukorane nazo mutanga makuru nitujya gusoza ikiganiro umuvugizi wa polisi mu Mujyi Kigali turi kumwe no muri studio arasa no kubahandimira umushobora guza gukoresha cyangwa se kwiyambaza n'ikindi kibazo cyose wagira hari zo basanzwe baza ariko muraza no kongera kubibutsa kwigisha no guhozaho turagira twishwakira n'abantu kuri telefone. Hello BTN. Hello. Mwiriwe neza ugabanye volume ya televiziyo yawe. Mwiriwe neza turakumva ni ndwerere he. Okay ni jada masani ku mahumbezi. Mahumbezi ni mu kai karere. Karere ka Rwanda mu ntara y'Amajyepfo murenge wa Mwendo. Yego. Ukuvuga ngo rero natwe ngo natwe abacuruzi. Ake no kuvuga ngo mukiri yarinjira akakaraba n'intoki agakaraba intoki n'amazi n'isabune. Bisa warangiza ukamuhereza warangiza akagenda. Gusa dukomeje kugenda tumubakangurira tubashishikariza hirya no hino. Ikibazo ahubwo nanone kiri kugenda nk'uko tubonye ayo mashusho ni abantu bari kuva i Kigali bari kugenda bagenda gutyo hari igihe rwose umuntu bafite kugenda impanuka mu nzira bari gutaha nanone icyo kibazo bakigeho rwose. Mufite ubwoba ko bashobora no kubazanira kabutinde? Kabutindi nazo rega nazo bazizana nk'uko bari kwishakisha gutyo hari igihe baza bazizanye batanabizi buriya. Urakoze cyane. Okay barakoze cyane bari mu Ruhango badukurikiye. Hello BTN. Hello. Niriwe neza. Niriwe neza. Nde tuvugana muherere he? Venuse merere kabaron mere ni venuse merere kinyinya. Ubwo hari ikibazo nyine dufite. Nambu nemba shefu uka sori nemba shefu uka kabarondo nuko nyine alizi watu muna alibu lasa yosuwa Mrika Yonza. Mrika Yonza. Kwa angu na azi nyini kigare mwe nuja kazi. Uko tuza kuja nuribu la vijo buta hawa tukusulizi nyuma nyine nza kuburi liki angu mga nyabugoku. None nkaba nagira ngo mutubarize inzego z'ubuyobozi nimba hari uburyo umuntu yadekarara online. Muri make ikibazo ufite wabuze icyangombwa cy'uburiye Nyabugogo kandi wenda muri no minsi kubona ibyangombwa bashaka kuba ko bitoroshye bagusubize. Okay. Kirango nicyo cyashaka kubona mu itamusubiza. Yavuze indangamuntu ngo niyo yabuze. Ahera ku mudugudu hatuye akababwira icyo kibazo kandi se azaba najya hehe ko bantu bazi ibyangombwa ariko arabidekarara aho ngaho ahereye ku mudugudu nta kibazo. Uyu yaragiye kuva ngo niba uburyo yakoresha online. Aba nakuri ubwo budeni nibwo mubwiye akaba kujya kuri polisi imwegereye nta kibazo. Okay. Urakoze cyane ubwo wabyumvise reka twakirane nka batanu ubundi tusome n'ubutumwa. Hello BTN. Hello. Hello. Niriwe neza? Niriwe. Ninde uhirereye he? Ni butera ni ariko nagiye Nyabugogo. Mbona ntabwo byoroshye kwa Musanze. Ikitoroshye ni iki? Hari umubyigano w'abantu imirongo wapi ntabwo bashyiramo umwanya. Urabona mbese urebye ikibazo gikomeye uko ndabona n'abashinzwe umutekano byari byabacanze ubona abantu banze kumva ameze neza. Ni umurongo w'abajya guhaha? Iyo bajya guhaha neza ukabona ahubwo barasiga babatekinitse bashaka kubatuzamo imbere wagira ngo barabavugisha ukabona ahubwo bafite umujinya cyane. Okay urakoze cyane. Ushatse gukora rwose. Okay icyo nacyo namwahita mumusubiriza rimwe icyo mwakivugaho. Murakoze. Ubundi amabwiriza ni uko ahantu hose hatangirwa serivisi abantu bagomba kubahiriza ariya mabwiriza y'isuku. Niba ari ukutegerana hagati bagasigaho metero imwe n'igice ni ukuyisigamo tukirinda kwegerana mbese tukanakaraba. Rero ahantu hose ahantu haba ku isoko ariya mabwiriza y'isuku agomba kubahirizwa ahariho hose gutangirwa serivisi hose. Abantu badashaka kubyubahiriza nababwira ko nabo rwose inzego z'umutekano zirabareba abatazabyubahiriza badashaka kubahiriza amabwiriza ashyizweho na leta nabo bazakurikiranwa. Turakomeza tugenda tubakangurira badashaka kubyumva ubwo no gufatirwa ingamba zikomeye. Mumvise ko ngo banasuzugura abasekirite abashinzwe umutekano muri ako gace
nabyugure nk'abandi bashaka gusuzugura no kwigomeka byose niwe wakubwira ikintu ikibune gutya abandi bamo kugikora ugashaka kucyaka kandi arababwiriza ashyizweho na leta uwa wigometse abantu no bigomekwa bigomeka ku mabwiriza ya leta bazakurikira uko ni cyajyanwa n'amategeko murakoze cyane reka tugende twakira n'abandi bano kuri telefone BTN hello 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 okay nudo amagara ugabanye volume ya televiziyo yawe ntabwo ushobora kwiyumva ngo tunakwakire twakwakiriye hello ninde ninde tuvugana mutasi ndi kuri yenzi yego turi kuvuga nk'ubu mato tuba turi mu rugo tuba turi mu rugo nanu twaje ariko tuvuganye ndari giye kutwica uragira ngo wakorwe iki ku bwawe okay. Urakoze cyane fanda ubwo sinzi icyo kivugaho reka babwire fanda ko n'ubwo urashaka ibyo kurya. Amasoko arahari ndumva aho bahahira hahari rwose harafunguye ikibazo nuko bahereza amabwiriza y'isuku nuhagera uzubahiriza amabwiriza y'isuku uko ari usanzwe waha n'ubundi no kuzahaha amasoko arahari hagwirirwa ibifungurwa arahari. Okay, urakoze cyane reka twakire n'abandi hello BTN. Hello. Hello. Uri Vanessa? Niwe. Ninde tuvugana muhirire he? Yi, ndarumva. Ninde tuvugana uhirireye he? Ninde? Okay, uyu ngari marabanza kwimva ntabwo byakunda, ntabwo dushora kumvikana na urimo wiyumva, njya ku Rwanda cyangwa ugabanye forum ya televiziyo yawe. Hello BTN. Niriwe ongera ijwi ryawe. Turabumva. Ninde tuvugana? Ni ABD. Ni ABD. Uhirire he? Ni Kabeza. Ikibazo cyangwa igitekerezo cyawe? Ni kuvuga ngo umuyobozi wa polisi turamushimiye kuri ibyo bintu ari kutugezaho byo gukaraba no gushishikariza Abanyarwanda muri rusange. Ni ukuvuga ngo ibyo byose turabishyigikiye n'abaturarwanda twese twirinda ariko nk'uwo muntu warubajije ngo arashonje sinzi uko numvise afanda amusubije ibyo yari avuze ni kwa kundi abantu bakoraga bakaba batari kujya mu mirimo uburyo bari kubaho niyo mpamvu nawe uri kuvuga gake se murengo ziraza kutwica kabisa okay urakoze cyane hello niriwe niriwe ongera ijwi ninde tuvugana urere he ni Muhire David ni ku murima yego nagira ngo mbaze ku biciro batanze birimo birakurikiza wowe urabona bimeze gute uri kuri tere cyangwa ibintu biri kugurishirizwa ongerishwe ariko ntitukumva neza ari kugwa muceri hano ku isoko kwa Mutangana muceri wa Pakistan kirenyuguze ku mafaranga 1,200 ubundi mwaguraga ngaho imbere ubundi imbere waguraga amafaranga 185 kandi ku biciro bari bavuze yuko utazarenza 1,000 muri make bazamuye ibiciro bazamuye no gaze yaguraga 1,700 urakoze cyane reka bagusubize byumvikanye kugira twakire n'abandi okay nakoze cyane mwagicumbiraho arakoze ministeri y'ubucuruzi yashyizeho ibiciro fatizo bya buri kintu cyose ku biribwa abantu bari barenga kuri amabwiriza bakajya guhanika ibiciro bagira ngo banyunyuze imitsi y'abaturage nabo bamenye yuko bakurikiranwa kandi abaturage musabwe gutanga amakuru namwe mukavuga bati ahangaha bazamuye ibiciro mukabivuga bigakurikiranwa kugira ngo abo bantu bahanwe ngira ngo mwagiye mubona muri iyi minsi abantu barimo gucibwa amande kubera kuzamura ibiciro urumva nabo ni amabwiriza barimo kwigomeka ku mabwiriza nabo barigometse kubera ko barimo kuzamura ibiciro kandi yari ibiciro byashyizweho fatizo bagomba kugenderaho okay reka twakire abandi babiri hanyuma dusome ubutumwa hello BTN hello okay ubu yabanje kujya kwiyumva ntabwo uri gushoboka reka twakire undi hello BTN hello
Mwereo neza? Ego. Inde tuvugana muherere he? Halo? Halo? Gabanya furimi ya televizyo yo cyangwa ugiye ku ruhande? Ndukenya ndukarama. Hmm? Ok, ndumva tumusaba atari kubikurikiza reka twakira abandi. Halo BTN? Halo? Halo? Mwereo neza? Neza. Ongera ijwi ninde tuvugana uherere he? Okay. Ubu twitaba ari kuri televiziyo rwose data nakira undi ntabwo dushobora kukumva na urimo uyumva. Hello BTN. Mwiriwe. Mwiriwe. Ndabatuje cyane. Twakwikirije ninde uherere he? Gatete Eric. Ndi Nyamirambo. Yego. Kanje ndi umuturage. Aryaga ari ukomoze ndi umushoferi. Ariko ndi umushoferi wigishaga mu byerekeye nanone bya hoteli kore nta mafaranga yari abirimo muri ino minsi bitewe n'akajagari. Kari kabirimo. Ubu muri ino minsi turarya gute koko? No kujya kurya kugira ngo umuntu ajye kuri resitora. Ikibazo ni ukuri rwose. Wowe uragira ngo bigende gute ku bwawe? Usanga resitora abapolisi bakamusubiza mu rugo. Murajya kurya bakabisubiza mu rugo ariko ubu nukura muri resitora ntibyemewe ahubwo mufata take away murabifata mukabijyana ntabwo ari kubyemera yuko tunambukiranye umuhanda reka basubize afande reka gusubize nakoze umuntu ufite impamvu abenshi barimo kubyitwaza bakabeshya bagatanga impamvu zitari zo ariko umuntu ufite impamvu igaragara agiye kwa muganga umuntu agiye guhaha umuntu agiye kujya muri resitora rwose abo ngabo baratambuka kugira ngo bajye guhura n'abantu bagenda ni ku mpamvu zitandukanye kandi baca ku bapolisi bakabemera nuko hari impamvu zitandukanye ariko ubundi amabwiriza no guhaha mu rugo kereka izo mpamvu gusa ikindi hari uri buvuze ngo abantu barya uko bakoze banyakabyizi ubuyobozi bwavuze ko bugiye kwiga ku kibazo cyabo urumva rero bategereza kumva ikibazo ababwira kandi leta byose irabiteganya kandi irabazirikana turaje dusoma ubutumwa reka kombe bw'ibyuma dufashe gato cyane bongere basubize bwa butumwa bwa police y'igihugu tugaruke dusoma ubutumwa bwanyu n'abantu benshi kuri telefone kugira ngo tumwe bwamaze kurenga ijana tuze dusome buke bushoboka mu minota mike dusigaranye kubanga bw'ibyuma niba dufashe twumve ubutumwa bwa police tugaruke mu kanya Polisi y'u Rwanda iramenyesha abaturarwanda ko ibi bikurikira bihagaritswe mu gihe cy'ibyumweru bibiri gishobora kongerwa ingendo zitari ngombwa no gusohoka mu rugo nta mpamvu zihutirwa birabujijwe imipaka yose irafunzwe ingendo hagati y'imijyi n'uturere tw'igihugu ntabwo zemewe amasoko n'amaduka birafunzwe kereka abacuruzi biribwa ibikoresho by'isuku farumasi essence na mazutu n'ibindi bikoresho by'ibanze moto ntabwo zemerewe gutwara abagenzi utubari twose turafunzwe Serivisi zitangwa na polisi zirimo zirebana n'impushya zo gutwara ibinyabiziga no gusuzumisha ubuziranenge bw'ibinyabiziga zirahagaritswe. Kwirinda no kurinda abandi ni inshingano ya buri wese. Kutubahiriza amabwiriza yashyizweho mu rwego rwo gukumira ikwirakwizwa ry'iki cyorezo bihanwa n'amategeko. Ubu butumwa ni ubwa polisi y'u Rwanda. Soma ubutumwa bwanyu ati mwiriwe neza seretete nitwa Burakeye Joseph ati amabwiriza ni meza leta yacu n'umubyeyi yaturebeye kure ariko nifuzaga kubaza afande mutesi ati nkatwe ducuruza ama pièces de rechange umuntu waramutse ampamagaye ko agize pane ati ntabwo nagenda nkamuha spare
yaba akeneye nkagaruka mu rugo kuko bishoboka ko iyo modoka yaba yikoreye ibiribwa murakoze. Ikurya iyo hajya amabwiriza ibwiriza abanye bafatwa nk'itegeko. Itegeko bo ntago rigenekereza rigomba kubahirizwa uko ryateganijwe. Icyo namusubiza. Okay. Unyatumuraho neza nitwa Brandine mfite ikibazo ikanombe ahitwa ikarama biciro babizamuye cyane urajye guhaha bakagukubita ntu mutuvugire. Urajye guhaka bakubita ibiciro bizamuye cyo cyasubijwe. Ngo bakubitwa barakubitwa nande ntabwo basobanuye. Eh barakubitwa nande ushaka kumenya. Okay. Ubwo na nimero nituza kuba twavuye mu kiganiro butumwe bwe kuko dufite bwinshi iyo baza gutanga ushobora kuza kwaze riza icyo kibazo. Uya ati ndi Valentine ndi Kigashati Ngarama muri Gatsibo ati ibibazo dufite ibiribwa biri guhenda cyane rwose mutuvuganire. Okay, ubutumwa bwabwo bwumvikanye ariko Minisiteri ifite ubucuruzi mu nshingano yashyizeho ibiciro ntarengwa ndetse ishyiraho n'ingano y'ibiro mugomba kugura. Hari ibicuruzwa runaka ugura ibiro 10 hari utarenza 5 hari utarenza 3. Icyo ni ikibazo kuba birenza ariko yavuze ko amategeko nabo abareba. Ubwo nyine murumva bamwe bahanwe arazara no kutubwira n'idusoze niba hari abo bari batangira guhana. Yatimwiriwe neza mu turekure tujye guhinga kuko mu cyaro ntaho twahurira n'inzara turahamagara no mu rugo bakabura. Okay, n'umuntu uri Kigali message yarafatanye cyane avuga ngo ni babari kure ngo bajye guhinga mu cyaro niba bari yinga ariko nacyo mwagisubije amabwiriza aravuga ko nta muntu ugomba kurimba murajya imbeze ahubwo ndibaza kuki batahagiye mbere. Uyu nitwa Peter ndi Musanze ati hano uyu Musanze ikibazo twakigize icyacu ati si cy'abayobozi gusa ati ndasaba n'abandi bikwigira indakoreka dufatikanye twese turwanye icyorezo burundu. Kitakoze cyane arakoze. Yati mwiriwe neza ati wapi byanze ati abacuruzi banze kwakira amafaranga kuri momo mutugereho tubibereke igikondo turagirekaho ayo kubikuza turashize. Abacuruzi banze kwakira ayo kuri telefone kandi ubwizina byaryagiyeho mu buryo bwo kuderekanya amafaranga ariko barega ku mabwiriza nabo baberekana kuko ahandi birimo gukorwa kereka niba ari igikondo honye ariko ahandi hose birimo gukorwa kandi birubahirizwa. Ubwo rero igikondo uretse na polisi gusa namwe mutanga amakuru hari ubuyobozi bw'ibanze ubwo na meya Solange Nizere ko abyumva ntabwo bakibita bameya mu mujyi ubwo n'umunyabuzi nshingwabikorwa. Uyu ati turamenyesha ko mu karere ka Nyagatare ko amabwiriza atari gukoreshwa nk'uko bikwiye mudufashe muduhe muduhe inzego zisumbuyeho. Ntabwo tubwiye uburyo batari gukoresha ariko Nyagatare ngo amabwiriza ameze nk'atabareba. Uyu ni udukurikiye ubitubwiye. Yati nimudufashe ku bantu bakodesha amazu y'ubucuruzi ese tuzishyura ba nyiri inzu gute tutarakoze n'uwitwa Fisi. Uyu buryo mwamubwiraho hari ibindi bibazo usanga nyine bitareba polisi. Inzego zibireba zizabisubiza buriya birebwa n'icyo kibazo cy'amakodesha ubukode n'ubucuruzi byose inzego zireba icyo kibazo zizabisubiza. Urakoze cyane ku bagabo bw'ibyuma ndabona mutwereka iminota turi kubibona ati mwiriwe neza nitwa Rine ntuye Kimisagara mu Gashyushya ati mudutabare ibiribwa biri guhenda cyane muvuga ko mubahana ariko tubona ntacyo mubikoraho. Ntago bajya guhana ngo bashyire kukarubana ngo tujye guhana uyu ngo ariko birakorwa muri iyi minsi abacuruzi benshi baciwe amande kubera kuzamura ibiciro baciwe amafaranga rwose guhera byashyirwaho guhera ku wa gatanu barimo gucibwa amafaranga abazamura ibiciro kandi abaturage barimo gutanga amakuru. Ni gufatanya abantu gutanga amakuru dufatanye inzego z'abaturage n'iz'umutekano n'abashinzwe iby'ubucuruzi duhanahana amakuru. Guhana amakuru bituma turandura ikibi. Hari n'abo nabonye bafashe hari urutonde nanabonye rwose mbona miliyoni isaga na 600 n'ibyo bizabucibwa abantu. Amande rwose amande birakorwa rwose ibyo bwite. Ahubwo mwe mutanga amakuru gusa yo ti nitwa Masindi Kigali Kanombe ni mudufashe kabisa ibiciro by'ibiribwa mutuvuganire bose message nyinshi ni kubiribwa. Uyu ati ni Benjamin Ikinyinya kuri iki kibazo cyo kuzamura ibiciro ati genda bona hagomba gushyirwaho itegeko buri mucuruzi akamanika igipapuro kiho ibiciro wenda byagabanuka ariko aya ni amabwiriza ngira na minisitiri yashyizeho. Amabwiriza yashyizeho abatamanitse biriya biciro barimo kubihanirwa. Mwebwe mutange amakuru yati ikibazo dufite nk'abakozi bakora mu ngo kuba ari kubatoteza kandi ibinyabiziga barabifunze none tusabyenze gute kandi bari kutwirukana nimutuvuganire tubone uko tubone ibinyabiziga ariko iki kintu cy'abakozi bo mu rugo nagira ngo mufate akanya gato mu kivugeho wenda nk'umuntu utumwe
namakuru menshi nakomeje kumva abakozi bo mu rugo abo bitwita cyangwa se abo bita ngo nibashebuja nabanyirabuje ubu naba bakore abakoresha muri mu mvugo nziza bo ngo bari kugenda baraje ngo bimwe barite babirukana ati genda atakaze nje kukikura ntaho ngiye ukibaza uramwirukana uziko nta n'imodoka ihera najya hi aranyura he itemewe ibyo ngibyo aramutse amwirukanye arya ku buyobozi bumwegereye cyane cyane abayobozi b'imidugudu akababwira ariko akenshi numva harimo n'abakozi kubabonye ko bashyizeho gukumira iriya komiyarije abenshi mu bashaka gutaha babonye imodoka zafunzwe batarimo kubona uko bagenda batangira kuvuga ibyo bibazo bindi baca ku ruhande bavuga ngo babirukanye mu byo kwita umuntu uraza mvuga ngo bamwirukanye abenshi ni uburyo bwo gushaka kugira ngo bashite kuri imodoka batashye Uyati mwiriwe neza ati ndi umworozi nkoko ariko polisi ntiduha umwanya wo kuzishyira ibiryo n'inkingo bigenze dute ariko ufite ikibazo n'icyo gihe cyo gatambuka bwa tegeye matungo ariko kandi nkuko amaze no kubivuga hari irabwiriza rijyaho hari abemerewe gusohoka abajya guhaha bakora ibyo bindi byo twavuze byose kuko kariya kaudio kabivuze nabo barayiza amabwiriza kandi amabwiriza agiyeho ni itegeko kandi itegeko ntirigendekereza numva nabisobanuye rwose uyu ati abajura ntago tuza kubakira ya kivuzeho rwose muhumure ati ndi Karisa ndi Kamonyi ati leta yacu ni nziza ko ibiribwa byahenze mutuvuganire iki rwose cyagarutsweho kenshi ati mwiriwe neza mu byaro mwadufashe iki biciro birahanitse cyane ndi Nyaruguru mu murenge wa Ruheru hano mudukurikiye muri Nyaruguru namwe turanabasuhuje uyati nitwa Jado ndi Rubavu ariko batwara amagare bari guteza akajagari amagare ngo arimo arakora Rubavu ariko mu mujyi wa Kigali mu gitondo bakoraga nuko polisi nyimaje gufata ingamba aho bigikora ariko hose birakomeza bikurikiranwe inzego z'umutekano zirahari cyo zibereyeho aho hari umutekano ushobora kuba mukeya inzego z'umutekano bazimenyesha nazo zirahari urumva rwose nazo ntabwo ziryamye zireba byose Yati ndi Matias mu karere ka Nyagatare abanyeshuri ba groupe scolaire Nyagatare turabangamiwe mu kwiga coaching kandi amabwiriza tuyubahiriza ku bagiye gukora icya leta ubwo muracyajya kwiga ubwo nimwegerana se ikindi kibazo amashuri yarahagaze ubwo na coaching nyine ni ukuzireka yati ikibazo gihari yati gendira bavunshaka kubikuza amafaranga rutsiro ese ko nabuze imodoka intwara sinatwara moto ko nkeneye amafaranga yo guhaha hadi ntarushya rwo gutwara moto mfite amafaranga rirutsiro gutabitsa rutsiro banki zose zirakora ndumva zikorana rwose aho niba abitsa muri beka ya rutsiro na beka ya rubavu yajyamo ndumva ibyo atari impamvu rwose Uyati biteni ndabasuhuje ati mumbariza fande yuko uhano mu gatsata utubari twimukiye mu ngo ubwo gakorwa iki aho tubari turi mu ngo ibyo nabyo birimo kurebwa inzego z'umutekano zira nawe natanga amakuru aho yabona akabari yatanga amakuru kugira ngo bikurikiranwe no gufatanya kuko ntabwo inzego z'umutekano zabera ahantu hamwe icyarimwe niyo mpamvu abo ufatanya kugira ngo duhane ahantu amakuru Uyati mwiriwe neza nitwa Kanyombya ati mbabaza ati nk'ubu mfite abana barindwi nanjye n'umudamu bata biro bitanu by'umuceri byatuma riri kimudusobanurire yabwiriza ryo guhaha ibiro bitanu ubwo nyine wajya n'umunsi ariko ejo ugasubira guhaha nta kibazo rero yahaha ndumva arabyemerewe hari n'abarimo babikoramo amanyanga aragenda ari umugabo yave mu buraka ajya guhaha oya benshi baratembera akabeshya yagira gutondisa sha kugenda gusa kandi bazi ko hari ku mutekano wabo. Byatumiriwe neza hari serivisi zimwe zirengagijwe kandi zikenewe cyane. Reka turebe urugero ati nk'ubu turi guhaha ariko hari ibiribwa bigomba gukonjeshwa. Gukonjesha ibyuma bikonjeshwa iyo bipfuye ntibibona uko bikorwa kubera ababikora. Iyo baje kutudepana barabangira muturwaneho babone inzira turahangayitse. Ubu n'umucuruzi uvuga ngo hari ibyuma bikonjesha bagira pane byapfa ngo bahamagara ubikora akabura uko agenda sinzi icyo mwamubwira ndumva nabivuze ari undi wakivuze nakivuze ko nta kugenekereza yati mwiriwe neza ati atanga impamvu ye buri wese akaza atanga impamvu ye ubundi kandi hari ibyagerwe yati mwiriwe neza ati jyewe ndi Rurindo akagari ka Kijabagwe bazamuye ibiciro nk'amakara ikiro ni 900 amanyi izi message nyinshi zijyanye n'ibiciro turagenda dusoza dusigaje igihe gito cyane reka minota itatu dusigaranye ngiye kwakiramo abantu babiri gusa ubutumwe bwo ntabwo twasoma ngo tuburangize mfite n'uburenga 200 ngo tuvugana muratwihangana ko bwinshi buravuga ikintu kimwe urasanga bumwe bugendanye n'ibiciro ubundi bugendanye n'ingendo nyine sitemewe bashaka ko zemerwa mwiriwe neza
Niriwe. Ego. Iyi nimero ni kuyo kuri Bichen. Uburi live tubwira igitekerezo cyawe. Ah, ne nitwa Valeri. Ego. Uri hano mu murenge wa Kigali hano muri Norvege. Aba baturage barimo baca muri Nyabarongo mu bishanga bakambuka n'ubwato. Reka irateganya iki ko bamwe bazajya baroha mamu? Eh, harabari mu bakoresha ubwato twabonye barimo baca mu rufunzo bagenda n'amaguru. Eh, ngiye ndahatuye ndabibona. Barimo baragenda baca mu bwato. Eh, barimo baraca mu rufunzo bakagira ku bwato, ubwato bukabambutsa. Murabateganyiriza iki kugira ngo mutekano wawo bareke gukomeza biyahura kuriye. Reka umuvugizi abasubize muhita munatanga ubutumwa dusoza. Murakoze, icyo kibazo nari nanakivuze inzego z'umutekano zabihagurukiye bamenye ko barimo gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Kandi na gisobanuye bihagije rwose inzego z'umutekano za icyo kibazo kirakemuka nacyo. Icyo nabwira abantu bose buri wese n'ukwirinda arinda n'abandi. Mbese umuturarwanda wese uwo ari wese biramureba kwirinda ndetse arinda n'abandi. Ikindi buri wese agomba kubahiriza ariya mabwiriza yashyizweho na Leta mu rwego rwo gukumira iriya kwirakwiza rya kiriya cyorezo cya coronavirus. Tubahiriza ariya mabwiriza amenye ko azabihanirwa. Ubundi rero twese dufatanya kugira ngo dukumire kiriya cyorezo turinde ko cyakwirakwiza kuko ni inshingano ya buri wese. Mushobora gusoreza kuri nimero bashobora kwiyambaza kubagira ikibazo muri iyi minsi. Wagira ikibazo muri iyi minsi yahamagara nimero muzi 112 ariko ari ikindi kibazo wenda cyubonye umuntu arwaye umukekaho urwaye wahamagara ku 112. 112 nabwo usanze hari igihe usanga umurongo uvugirwaho n'abantu benshi wahamagara ku 112 nabo bahita bagufasha bagutabariza. Ikindi ubundi butumwa utanga se cyangwa se igitekerezo cyangwa se ushobora guhamagara kuri 07-83-15-55. Nongere gisubiremo 07-83-15-55. Murakoze dufatanye twese kugira ngo turwanye ikwirakwiza rya cyorezo coronavirus. Turabashimiye cyane namwe mwese mwari mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'abari hanze y'u Rwanda mwari mudukurikiye kuri BTN TV. Reka tubashimire abari badukurikiranye ku mbuga zindi zitandukanye zo kuri internet, YouTube ndetse na Facebook. Namwe muri no hanze y'u Rwanda tubifurize ibihe byiza. Abari mu Rwanda mwese tubifurize gukomeza gufata ingamba zihamye mu kurwanya ndetse no guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus, twubahiriza amabwiriza duhabwa n'inzego zidushinzwe cyangwa se inzego zidukuriye zitureberera. Leta nyaboneka no umubyeyi, ubwo rero umubyeyi yakugira inama yubahirize wisuzugura wirenga ku mategeko no ku mabwiriza hato udahura n'ibihano ugasanga uhe n'ikibazo gikomeye. Afande namwe reka tubashimire mwakoze cyane. Ubwo tunashimiye polisi muri rusange by'umwihariko iba yafashe uyu mwanya wose kugira ngo ishobore gusobanurira Abanyarwanda ibibutsa uko bagomba kwitwara ndetse no kubahiriza amabwiriza n'ubutumwa mwageneye abaturarwanda. Dukomeze no kuza kunyuzaho hano, muraza gukomeza kugenda mubu kurikirana ku ngamba za polisi by'umwihariko ni Chief Inspector of Police Mutesi Marigoretti, niwe muvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali. Twari kumwe dushimiye namwe mwese igihe wabagezaga iki kiganiro. Mwanari Celestin Habirusha amaboko shimire itsinda ryari kuri technique ririmo Irene ndetse na Teresa Rumwe kubanga bw'ibyuma. Namwe mwese mugire ibihe byiza, mukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye kandi mufata iya mbere mu kurwanya icyorezo cya coronavirus. Mugire isuku, mwubahiriza n'andi mabwiriza yose. Mugire ibihe byiza.